Kose chane. Abantu barakumenyereye muri Women Foundation Ministries nk'umuntu wayishinze. Ubundi Mignone Kabera niyo mazina yawe? Niyo mazina yanjye. Niyo mazina yawe. Reka dutangize isengesho kugira ngo abantu badukurikiye bagiye no mu mwuka, kuko nejo ni umunsi wa Pasika. Dutangire. Data, mu izina rya Yesu Kristo, Imana y'ibihe, Imana nyiramahoro, nukuri turagushimiye umwanya mwiza, tugushimiye ku Banyarwanda, tugushimiye urukundo rwawe rwinshi, urukundo rutuma tudashira, urukundo rudukomeje, urukundo ruhagaritse abantu bagahagara mu bihe bitandukanye, mu bihe nk'ibi isi yugarijwe na coronavirus, ariko bagakomeza kujya hejuru y'ibyo bihe, bakarama, bagakomera. Ndakwinginze mwami, uzubane natwe, uzutugirire neza, iki kiganiro ntabari twe, ahubwo izina ryawe rihabwa icyubahiro. Turagushimiye muri byose, turagushimiye kubw'amahoro yawe, turagushimiye n'imitima uri gutegura mu gihe twite dutegereje kwibuka igihe cyo kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Reka izina ryawe rishimwe mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Apotre Mignone Kabera, tukwakiriye mu bihe by'icyorezo cya COVID-19, tukwakiriye mu gihe kuri icyumweru wari umunsi mukuru wa Pasika, abakristu hirya no hino mu isi biteguye kwizihiza. Muhuza gute Pasika n'ukwemera kw'abakristu nk'iyo muri kubigisha? Pasika tuyihuza nuko buzima bwa gikristu. Ubundi bukristu ntiburiho hatariho Pasika. Kuko Yesu Kristu yaravutse, ariko kuvuka kwe kwari gufite intego, kandi intego nyamukuru kwari kugira ngo azadupfire, kugira ngo abashe gupfa, abambwe, apfe, kugira ngo apfe kubw'ibyaha byacu. Ibyaha byacu abibambe ku musaraba, bibambwe, bibambanwe nawe, hanyuma nazuka, azukane ubutware, kandi natwe kugira ngo umuvumo wari wose wari uturiho ubashe kudukurwaho, ikirushijeho byose tubone ubugingo buhoraho. Rero Pasika n'ubukristu ni ikintu gihuye. Umuntu akuyemo Pasika nta bukristu bwabaho. Rero iyo twibuka kuzuka kwa Kristo ni evenema ikomeye cyane mu buzima bwa gikristu. None nk'umukristu yakora iki kugira ngo akomeze kukwemera? Abihereye ku izuka rya Yesu Kristo. Abihereye ku izuka rya Yesu Kristo, burya ibintu by'ubukristo cyangwa se ibintu by'Imana, nubwo abantu babikomplika si ibintu bigoye, ni ugufata ubugingo bwacu tukamubwira ngo ntaturi abanyantege nke, ntitubishoboye, ariko twongeye kwibuka, twibutse yuko wadupfiriye, kandi nanone ukazuka ku bwacu. Turakwiyeguriye, uze utuyobore, uyobore ubuzima bwacu. Twebwe turi kuri vola, turiyoboye, ariko vola noneho turayiguhaye kugira ngo utuyobore muri uru rugendo no muri ubu buzima. Nicyo ngicyo nukwakira Yesu Kristo umwami n'umukiza wawe. Abantu benshi hano mu Rwanda bakuzi nk'umuvugabutumwa ukomeye, wakira abantu benshi. Ni ryari winjiye mu gakiza cyangwa se ni ibintu wavukanye? Mbere ya byose ntabwo nkomeye ahubwo Imana niyo yango, niyo ego. Niyo mpamvu mvuga ko abantu benshi ari kubavuga. Nego ndabyumva. Ariko gukomera koko, iyo ufite Imana urakomera, kuko niyo idukomeza. No muhamagaro waje, waje kuva nkiri umwana w'umukobwa, hanyuma urakura, ntabwo wakuze mu munsi umwe, wagiye ukura mu bihe, ucanu hatandukanye, ngenda niga, nigira ku batubanjirije, ariko nanone mfite iyo mpano muri jyewe, hanyuma igihe kiza kugera mbona yuko ari impano igenda ifasha abantu benshi, no mu gihe ntabitekerezaga cyane. Umwihariko ukurimo ni uwuhe? Kuko hari benshi mu bavugabutumwa usanga bashyira imbere mu bijyanye no guhanura, abandi bagashyira imbere mu bijyanye no kwigisha. Wowe ni uwuhe mwihariko ukurimo? Jyewe umwihariko undimo cyane ni uwo kumva no gusana imitima. Nubwo ndi umuvugabutumwa, ndi umwigisha, rimwe na rimwe ku buntu bw'Imana nkaba naba muhanuzi Yesu ashimwe, ariko mu by'ukuri gusana imitima, kuba umukansela, kumva abantu no kubasengera ku bikomere bagize mu mateka yabo biciye mu ijambo ry'Imana, niwo mwihariko nkunze gukoreramo. Nk'iyo uri gusengera abantu nk'abo ngabo, utanga ubutumwa, ni ibiki uhuramo nabyo bigoye, cyangwa se mwiyerekwa ryawe bikakwereka ko iki kintu kigoye bitewe n'abantu uri gusengera? Ikintu cya mbere kigaragaza ko binagoye, burya imodoka ushobora kugenda muri garage, hanyuma wagera muri garage ugasanga hari ibintu, hari amapiyesi yapfuye, yamara gupfa, ugatumiza wenda niba ari Benz ugatumiza muri Germany, ugashaka ikindi cyuma kibasha gusimbura cya kindi cyapfuye. Ariko ubuzima bw'umuntu iyo bwahungabanye cyangwa se iyo bwagiye bukomereka,
ntabwo wapfa kubona pièce de rechange. Rero uretse imbaraga z'Imana gusa zitari z'umuntu, zitari z'amarangamutima, zitari ubwenge dukura mu mashuri nubwo tuba twaragerageje kwiga n'abandi barize, ariko ni Imana yonyine ishobora gusana ubugingo bw'umuntu bwangiritse. Rero nta pièce de rechange dufite idushobora kugenda tuvuge ngo tuje kugura pièce isimbura kiriya kintu, ariko urukundo, urukundo nicyo kintu nabonye, niwo muti nabonye uvura abantu. Kandi urwo rukundo ntiwarukura inaha mu isi kuko urwacu rurakama, ariko urukundo rw'Imana ruri muri Yohana 3:16 ngo kuko Imana yakunze abari mu isi ngo byatumye itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo abamwizera batarimbuka kugira ngo babashe kubona ubugingo buhoraho. Rero niko rukundo twabwira abantu, urukundo ruri asire, urukundo rudashobora kuneshwa n'ibihe, urukundo no mu gihe wananiwe kubabarira cyangwa ubuzima bwawe buri mu manegeka urushobora kukugumaho kugeza Kristo agarutse. Wari wasengera abantu ukumva ibintu biranze neza nta gisubizo uri kubona kandi nyamara waje gusenga yaragikeneye? Ikintu kimwe nibyo, kubera ko iyo nsengera abantu icya mbere mbereka ko atari gifite igisubizo, ahubwo mbereka ko hari ijambo tugenderamo mu Migani 27:17 riravuga ngo nk'uko icyuma gityaza ikindi ngo niko umuntu akaza mugenzi we. Iyo umuntu araje ngo musengere nemera ko hari ubuntu bw'Imana bundiho, ariko nkifuza gufatanya nawe tukamwereka yuko twese dufite uwo dutabaza, ntabaza ndagutabara nkwereka ibikomeye utabasha kumenya. Rero iyo twegereye Imana ukereka umuntu kutabishoboye, umuntu mugafatanya babiri baruta umwe, hari igihe dusubizwa, hari n'igihe byanga, ariko Imana ikaduha gukomera. Ni nk'iki wakoze kugeza kuri ubu ngubu wishimira binyuze muri iryo vuga butumwa ryawe, noneho ukabona umukristo arabahotse cyangwa se akuho ikintu cyari kigiye kumugirira nabi ku buzima bwe? Niki wishimira kugeza kuri ubu ngubu? Ikintu nishimira cyane mu muhamagaro mfite, ikintu nishimira uretse kuba mbwiriza abantu batandukanye ariko cyane cyane ku buzima bw'umugore. Ku buzima bw'umugore niho hantu navuga ngo niyo mission nkoreramo cyane. Iyo mbonye gukira, ikintu cyanejeje cyane kubona abagore bakira bakabasha gufasha imiryango yabo, kuko umugore wabaye igisenzegeri abana barangirika, umugabo arahungabana, famiye yose irahungabana. Ikintu rero cyanejeje n'uyu munsi ntumva kinejeje ni ugukira kw'abagore. Icyo nari nifuzaga kubaza n'ubundi wari ugikomojeho ni icyerekeranye n'umugore. Uyu munsi kugira inshingano zo kumubwiriza butumwa ni inshingano zikomeye, mubihuza gute no kumubyeyi noneho? Ego, ukuntu tubihuza mu by'ukuri uretse no kumvuga butumwa no kuba umuyobozi, kuko wenda tuba turavuga ishantu batandukanye, umuntu ashobora kuba ari kunyumva ari umuyobozi wa koperative se ari ahandi. Mu by'ukuri ikintu nabwira abagore cyangwa se nabwira ababyeyi, ubuyobozi ntibugomba gukuraho inshingano. Ni kuvuga ngo Imana yaduhaye uburyo bwo balance, sinzi ukuntu nayita, ni nko kuringaniza ibintu, ariko kenshi ugitangira hari igihe udafite experience, udafite wenda iyo nararibonye kubasha kubijera byose. Ariko hamwe n'ubuntu bw'Imana umunsi ku munsi, waba umubyeyi, waba umuyobozi, waba umufasha w'umuntu, rwose uwo mwanya bari mukeye, ariko iyo usaranganyije neza birashoboka. Muri iki gihe hari benshi bagana insengero, amatorero atandukanye, ahanini bashyize imbere ibijyanye n'ubuhanuzi, bakavuga ngo hariya kwa kanaka barahanura. Iki ngiki wewe nk'umuvuga butumwa ugitekerezaho iki? Mvuze ukuri, guhanura si bibi, ndetse no guhanura ndabyemera, ariko umuntu ashize imbere ubuhanuzi akajya mu Mana ashize imbere ubuhanuzi, ntaho byaba bitandukanye nko gukurikira umupfumu cyangwa se umuntu ukuragurira. Genemera yuko ijambo ry'Imana, ko Bibiliya ivuga ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi ijambo uwo yahoranye n'Imana, jambo ni Kristo. Kristo rero kuri tumubona ni mu ijambo, uko dusoma ijambo ry'Imana, uko tugenda tukabasha kwiga ijambo ry'Imana riraduhindura, ryamara kuduhindura tugakomera. Ibintu byose dushaka kuba ubuhanuzi buvuga, buryo ubuhanuzi buvuga ibiri muri Bibiliya. Iyi Bibiliya yera abantu basoma ntuza zitandukanye, ariko Bibiliya yera dusoma irimo ubuhanuzi bwose. Ari ubuhanuzi bwo gutera imbere buri muri Bibiliya, ekonomi y'igihugu iri muri Bibiliya, buri kintu cyose kirimo. Ariko ubuhanuzi bo ni bwiza, ariko ntabwo twakabushize imbere. Ni nka encouragement Imana yashizeho, ni uburyo bwo gusubizamo intege abantu Imana yashizeho kugira ngo abantu bakomere. Buryo umuntu yakubwiye ngo ejo ni heza, uretse n'ubuhanuzi, n'ubu nkubwiye ngo Imana igufitiye umugambi mwiza, wakwishima. Rero amagambo meza ni meza, ariko nanone ubuhanuzi ntabwo bwakagombye kutuyobora, kuko rimwe na rimwe harababukoresha mu buryo bw'inyungu zabo, ugasanga ahubwo ntabwo noneho hari impano, ahubwo ni amaramuko. Ibyo ntabwo bikwiriye. Ni naho nashaka kugera, hari
bamwe mu bakristo banaga na wenda ya madini n'amatorero banavuga ko hari bamwe bashinga aya madini bitewe n'inyungu zabo bagite kuruta gutanga ubutumwa kuruta kwigisha ijambo ry'Imana. Ibi ngibi urabibona cyangwa se we hari ubundi bisobanuramo? Je numva kugira ngo umuntu atangire itorero cyangwa se umurimo w'Imana agamisha inyungu, numva yapfuma atangiza boutique rwose agacuruza. Kubera ko abantu dufasha nta assurance, ntabwo sinzi ukuntu nabivuga, ni vuga ngo iyo dufasha abantu ntabwo tureba urwego runaka, nta kintu na kimwe. Ibaze rero gutangira urusengero uvuga ngo abantu bazampa ibya cumi, nta assurance ufite yuko babandi icumi ufite bafite ibya cumi ejo batazahomba. Ubwo se ribahomba ibyiringiro byawe zababishize hehe? Ni kuvuga ngo umuhamagaro w'Imana, iyo Imana iguhamagaye ikaguha umutwaro ukumvira, nukuri Bibiliya ivuga ngo umugisha Imana itangura atungisha. Ni kuvuga ngo yeye gutangira itorero ari Imana, ariko Imana ikaba yagutera inkunga iciye mu bantu mu bushake no mu kubaha ijambo ry'Imana, nuko bagenda biga ijambo ry'Imana bakamenya icyo gukora. Ariko ntabwo yakabaye intego cyangwa se impamvu yo gutangira urusengero, kandi ibyo ntabwo birama. Ari iyo bigisha bavuga butumwa bigisha cyangwa se nuko ijambo ry'Imana rivuga bivuga ko umusingi wubakiye ku mugore, niyo abantu bose bagenewe gusenga, ariko umugore baramubwira ati cyane cyane sengera imiryango yanyu abagore ni mwebwe mufite urufatiro rw'ingo zanyu. Uyu munsi mubona ubwitabire bungana gute, abagore bitabira gusenga mu buryo bungana gute, ese ubona hari icyo bifashije imiryango yabo? Okay, abagore mu byukuri ku bwinshi baritabira amateraniro, bakitabira gusenga ndetse no mu gihe cya Yesu abagore barafite role ikomeye cyane, yewe no mu gihe cy'isezerano rya kera. Ariko nanone ntabwo ari umugore wakagombye gusenga wenyine, kuko muri Bibiliya tubona n'abagabo basengeye ingo zabo, tukabona umugabo witwa Isaka wasengeye umugore we, asengera umuryango, Aburahamu yasengeye umuryango, hakagombye gufashanya. Ariko rero abagore navuga ko bagira baba bari expose cyangwa bafite vulnerability mu bintu bitandukanye. Niba uyu muryango uhungabanye, umugore ahungabana kabiri. Rero mu byukuri yarakeneye gushaka Imana nk'igitare kimukingira cyangwa se nk'igitare nk'ahantu bese nk'ahantu yisegura nk'ahantu ahagaze. Mu byukuri ni bya twese, ariko ubwitabire bw'abagore turabona cyane. Apotre Mignone, buriya abantu baramutse bafite ukwizera hari byinshi byabarinda, harimo guhubuka cyangwa se kwishora no mu zindi nzira zitari zo ashaka kugera ku kintu runaka. Ubundi ni uruhe rufunguzo rwo kwizera? Urufunguzo gute rwo kwizera, ku buryo rwatuma umuntu muri we agira ukwizera aho kugira ngo yihutire gukora ibintu byanamushora no mu bindi bintu bitari byo? Ubwo nivuga kwizera unabijyanishe n'ukwemera ku ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ni ukuri, ijambo ry'Imana rikubiye mu bice bitandukanye. Harimo logos, harimo na rema, hari ijambo dusoma mu ijambo ry'Imana tukarisoma, hari n'ijambo dusanzwe dusoma ariko riza rikaba rema mu buzima bwacu. Bibiliya ivuga ngo ijambo ry'Imana ribe muri mwe rigwiriye. Burya iyo umuntu akurikije ijambo ry'Imana akajya guterana kumva ijambo ry'Imana, ni kimwe navuga ngo n'urufunguzo rwo kwizera, ko Bibiliya ivuga ngo kwizera kuzanwa no kumva. Ntabwo ari ukumva ibiduca intege, ntabwo ari ukumva ibiduteye ubwoba ngo urabona ngo korona irarangiye ngo reba ahantu uzahungira, ni ukumva ijambo ry'Imana. Rero iyo tukumva amakuru, ubuhamya bwiza, ijambo ry'Imana, tukumva n'abandi Imana yagiye ikomeza, biratugaburira tukayigira no kubatubanjirije, nabyo biradufasha mu buryo bwo kwizera, kuko ahantu hangoye hari undi wahanesheje. Nshobora kuba ndi umukobwa mutoya, ndabwira n'abakobwa batoya bisanga bagiye mu bindi bintu cyose urubyiruko, ni ukuri aho hantu bari nubwo ibihe bitandukanye ariko natwe tuba twaranyuze ahantu hatandukanye. Rero niba mugenzi wa yaranesheje ikintu wakamwigiyeho ukavuga se cyatumye runaka nesha, byaturutse kuki? Kwigira no kubatubanjirije. Patrick Mignone, ukundira iyihe ndirimbo? Nkunda indirimbo zo mu gitabo. Hari indirimbo nkunda ivuga ngo umunsi mwiza nibuka ngo none nakwemereyeho umunsi mwiza. Ngo ni nacyo nashakaga, hari abantu bari bitubajije wenda kugira ngo banabyumve no mwijwi biririmba. Umunsi mwiza nibuka nuwo nakwemereyeho, wambereye umucunguzi njye nkwizi byawe nishimye, singize singize Yesu wanyogeje ibyaha. Niyo n'indi bavuga ngo genda umukristo ngo nzahora ndiwe. Urakoze cyane ya Apotre Mignone. Dusengere unasengere n'abadukurikiye. Mana turagushimiye se w'umwami wacu Yesu Kristo,
ijambo ryawe ni rizima. Nukuri muri Matayo 28 ngo abagore ngo barahagurutse ngo bajya ku gituro ngo basanga utakiriyo barangije ngo bahageze ngo marayika arabasanga arababwira ati mwitinya mwa babyeyi mwe kuko muri gushaka ni Yesu wabambwe atari ko noneho yazutse. Ntabwo akiri mu gituro ahubwo yazutse. Mwami nsengeye abanyarwanda bose kugira ngo muri iki gihe twibuka kuzuka k'umwami wacu Yesu Kristo, nukuri umurimbuzi nkuko yashatse kunyura mu Egiputa ngo arimbure abisi.